YouTube channel y'umugabo bita Rocky Kimomo yamaze kuba yasibwa burundu ku rubuga rwa YouTube. Rero nk'itangazo twabonye turi benshi, YouTube yaje gutangaza yuko YouTube channel ya Rocky Kimomo yaje kuba yasibwa kubw'impamvu zigiye zitandukanye, ariko impamvu nyamukuru yaje gutuma channel ya Rocky Kimomo isibwa tugiye kuba twayirebera hamwe muri kino kiganiro cy'iminota mike cyane. Rero nabyo gutinda, kora subscribe, ufungura inzogera n'ibiganiro by'ubutaha uzabibone mu ba mbere. Ubundi Rocky Kimomo ni muntu ki, yakoraga ibiki, yari afite abantu bangahe? Rocky Kimomo yamenyekanye ku izina ry'agasobanuye, ariko yakoraga ibiganiro byakurikiranwaga cyane ibiganiro byibandaga ku makuru akomeye yo mu karere, imyidagaduro n'ibibera mu gihugu. Rocky Kimomo yari amaze kugira abantu benshi cyane bakurikiranaga channel ye, yari amaze kugira abantu barenga 1,300,000. Ni abantu benshi cyane. Channel ye yari imaze imyaka myinshi ayubatse, video ze zari zimaze kurebwa n'amamiliyoni menshi cyane. Ibiganiro bye byakuraga abantu benshi kubera uburyo yavugaga adatinya se cyangwa se adategwa gusesengura inkuru mu buryo bwimbitse, gushyira hanze amakuru abantu benshi bashakaga kumva. Rero ibi byose yaje kubikora, ariko yirengagiza se cyangwa se aza guteshuka ku mategeko agenga YouTube. Rocky Kimomo yarazwi cyane ku biganiro bya politike, ibiganiro by'intambara ziri muri Kongo, isesengurwa ry'amatsinda arwana muri Kongo. Nk'uko bigaragara, impamvu nyamukuru yatumye channel ya Rocky isibwa ni ibiganiro yakoze ku ntambara zo muri Kongo. Ibyo biganiro byafashwe nk'ibirimo content ivuga ku ntambara n'ihohoterwa, cyo bita violent content ku ba content creator ba YouTube. Amakuru ashobora gufatwa nk'amakuru atagenzuwe neza, ibiganiro bishobora gufatwa nk'ishishikariza ry'amakimbirane cyangwa se video z'urukozasoni. Rero niho YouTube yaje gutangaza yuko uyu mugabo bita Uwizeye Mark, ariwe muzi nka Rocky Kimomo, yamaze kumusibira YouTube channel. Rero YouTube yatangaje ko yamaze kumusibira channel yiwe. Channel ye yamaze kugira abasubscribers barenga 1,300,000. Ukumva ko yarafite abantu benshi cyane, ariko ibyo ntabwo bikura uko waba uri kose, uko waba ungana kose, abantu bose waba ufite. Iyo unyuranyije amategeko na YouTube iraguhagarika. Ubu rero tugiye kurebana ibintu byatumye channel ya Rocky isibwa. Rocky Kimomo yakoraga ibiganiro, murabizi. Rero YouTube hari amategeko n'amabwiriza ugomba kuba wubahiriza kugira ngo ukomeze yitwareho neza. Ndetse bakubwira yuko n'umu YouTuber wa mbere ku isi ariwe Mr Beast bashobora kuba bamusibira channel aramutse anyuranyije n'amabwiriza. Ibyo rero nibyo byatumye YouTube channel ya Rocky baza kuyihagarika se cyangwa se baza kuyirimuvinga. Bayirimuvinze ntabwo bayihagaritse, kuko uri kuyisacinga ukabona aho bamwiyitirira. Rero zimwe mu mpamvu zatumye YouTube ya Rocky isibwa, impamvu zabiteye, murabizi yuko Rocky yigeze kuba yakora ibiganiro biriya biganiro byo muri Kongo by'intambara. Rero YouTube ntabwo ikunda ibintu by'intambara, by'iterabwoba cyangwa se gushaka kurengera. Mu bintu by'intambara ho nta tolerance, sigwa strike ni igihano YouTube itanga. Iyo bibaye bitatu channel bahita bayisiba. Rero we ntabwo ari igihano bamuhaye, ahubwo we bayisibye burundu kubera yuko yanyuranyije n'amabwiriza ya YouTube. Ibyo rero ntabwo YouTube byemera, nibyo byaje gutuma bamusibira channel. Rero muri kumva ko nagahinda n'umubabaro ku bafana be, ibiganiro bye se cyangwa se murabizi yuko abantu bakundaga ibiganiro byo, rukumva ko ari agahinda, ndetse nukumutera n'ihumure mukareba niba yafungura indi channel cyashya, mukamukora subscribe akongera agatera imbere. Murabizi yuko hari abantu barishwa na YouTube, abantu baba bahahira urugo bafite abana kubera za YouTube. Rero nimugire ukuntu mukurikirana umuntu wanyu, murebe, mukomeze mumutere ingabo mu bitugu, yongera akore, ahahe, arone. Rero ni naho ikiganiro cyacu gisoreje. Icyo nababwiraga ni uko mwakitondera YouTube channel mukubahiriza amategeko yayo, naho ubundi namwe mwakisanga mu bihano byayo. Rero nizere ko kanze subscribe, ufunguye n'inzogera kugira ngo indi video tuzashyira hanze uzayibone mu ba mbere. Sawa, ciao.